내 뭐 하잖아 바라봐 너 저거랑 어떻게 말하니 Was war vor Abend
l'assunto di Marta e Adishiva e Mastava Sartini Oyata Sarta Urbati Tumwe Uwe Mwako Yanya Mahana Uko Mzewe Uwako Naiko Fase Ito Thank you.
Yesu Kristo iyo asobanura ibyo ari kubwira abigishwa be n'ukuntu abantu barimo gutangara ibyo ababwira wagira ngo yeze arwanya umuntu oya Yesu ntabarwanya umuntu ntabarwanya gukora ngo dushakishe nta n'ubwo azirana na byo kuko hari aho n'ijambo ry'Imana rigira rivuga riti kudakora ahubwo icyo atwibutsa ni Imana itugiriye iba yarakugiriye ugakora ikaguha ubuzima bwo gukora ikaguha ubwenge bwo gukora ikaguha amaboko yo gukora ikaguha amaso yo kubona ubuhanga byose ibyo byose yabiguhaye kugira ngo ibyo dukora byose bizayihesha icyubahiro hano ku isi ntabwo ari byo yaduhaye kugira ngo twigororoshye cyangwa twinjire itumanaho Entre nós, por isso.
Claro.